Reka nongere mfate uno mwanya nshimire mwese mwamukomeje kugenda mukurikira gahunda zitandukanye za Rwanda Updates. Mbonereho gukomeza kubifuriza ibihe byiza ndetse no gukomeza kunogerwa na gahunda zitandukanye dukomeje kugenda tubagezaho umunota ku wundi, isegonda kurindi. Tudatinze ni munyemerere twongere tugaruke ku makuru avuga kuri Nsabigaba Jean Paul cyangwa se Dani, dore ko ari nako yamenyekanye. Na makuru rero yongera kumugarukaho, ahanini rero tugiye kurebera hamwe ibijyanye n'ibaruwa ikomeye cyane yasize yanditse yasezera ku babyeyi be ndetse no kumufasha we unamutwitiye umwana. Hanyuma turaza no kurebera hamwe byinshi bitandukanye bikubiye muri iyo baruwa, ariko mbere gato yuko tuvuga ku bijyanye n'iyo baruwa ndagira ngo munyemerere tubanze turebere hamwe ibijyanye na gahunda yo guherekeza uyu Nsabigaba Jean Paul wamenyekanye nka Dani. Ni kuri uyu wa gatatu nejo tariki 17 z'ukwezi kwa gatatu 2021. Biragaragara ko rero ku isaha saa moya n'igice kugera saa mbiri n'igice ni kugera kuri moruge no gutunganya umubiri kuri hopitali ya Rwamagana. Hanyuma rero saa tatu ni ukugera mu rugo kwa Mpire Rwamagana. Hanyuma saa tatu kugera saa yine n'igice ni gahunda ya igrize cyangwa se gahunda yo kumusezeraho mu rusengero. Hanyuma ku isaha ya saa yine n'igice kugera ku isaha ya saa saba ni gahunda y'umuryango. Hanyuma saa saba kugera saa munani ni uguherekeza no kwerekeza ku irimbi. Hanyuma ku isaha ya saa kumi n'imwe gushingura ku irimbi rya Rusororo. Hanyuma ku isaha ya saa kumi n'ebyiri ni gahunda yo gusoza gukaraba no gusoza hafi y'irimbi. Ngayo nguko rero iri tangazo ryanashyizweho umukono n'umukuru w'umuryango wa Ntwari ariwe witwa Shonel Dixon, niwe rero washyize umukono kuri itangazo tumaze kubasomera. Reka rero twihuse cyane dukomereze ku makuru agaruka ku ibaruwa ikomeye cyane uyu nyakwigendera asize yanditse asezera ku babyeyi be ndetse n'umufasha we umutwitiye n'izindi nshuti ze zitandukanye muraza kwiyumvira muri iyo baruwa. Yes, reka nongere mfate uno mwanya nshimire mwese mwamukomeje kugenda mukurikira gahunda zitandukanye za Rwanda Updates. Mboneraho gukomeza kubifuriza ibihe byiza ndetse no gukomeza kunogerwa na gahunda zitandukanye dukomeje kugenda tubagezaho, ari nako kandi mbasaba kunyemerera ngo nkomeze nihanganishe inshuti y'abavandimwe ndetse n'umuryango wa nyakwigendera Nsabigaba Paul wari uzwi ku mazina ya Dani. Twihuse cyane rero mu by'ukuri ndagira ngo twongere tugaruke ku makuru avuga kuri uno musore w'imyaka 25 yitabye Imana mu cyumweru gishize. Ni amakuru yasakaye mu Banyarwanda, ni amakuru muzi muri benshi, ndetse nyuma y'urupfu rwe ni byinshi byakomeje kugenda bisakara mu nshuti ze, mu bavandimwe, yewe no mu baturanyi. Bavuze byinshi, bavuze ko ubwo yasuwe n'abashuti be arabaherekeza, hanyuma mu gitondo nibwo yasanzwe amanitse ku cyuma kiri mu kibuga ni hafi y'urugo rwe. Benshi bavuga ko bigeze kumva imodoka izaho ngaho, bakavuga ko ariyo yarizanye uwo murambo we kuba baramwiciye ahandi hanyuma bakaza kumumanikaho. Abandi bakavuga ko yaba yiyahuye bitewe ngo nuko umugore we basezeranye ubarizwa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ngo yaba yaratwise inda y'undi. Ibyo nabyo byaravuzwe, niyo mpamvu nongiye kubigarukaho. Ariko kandi mu makuru ngiye kukugezaho biragaragara ko iyo ataba ariyo mpamvu yabiteye, kuko umwana avuga ko ari uwe, ndetse ni mu ibaruwa yasize yandikiye uwitwa Jire. Ni mu kanya gato ngiye gukomeza nkigusomera ku buryo burambuye. Byinshi rero byavuzwe, ntago nshaka ngo tubigarukeho dore ko ari birebire, ndetse namwe ubwanyu murabizi mwakomeje kugenda mubikurikira hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga. Ahubwo ndagira ngo muri kano kanya mwongere munyemerere ngaruke rero kuri ino baruwa bivugwa ko uyu Dani yasize yandikiye uwitwa Jire. Binagaragara ko rero uyu Jire yari inshuti ye magara. Nubwo kandi tuvuga kubirebana n'ino baruwa, ndagira ngo nibutse ko ejo bundi kuwa gatatu nibwo uyu nyakwigendera azashingurwa mu cyubahiro,
ndetse mu kanya gato cyane ndaza kuza nkugezaho gahunda y'umuhango wo gusezera kuri nyakwigendera. Muraza rero gukomeza kubana natwe kugira ngo dukomeze kubagezaho ayo makuru. Niba ruwa rero namwe mubona imbere yanyu, ngiye kugenda nyigusomera ku buryo burambuye. Namwe ubwanyu rero mufite amakuru menshi mumaze iminsi mugenda mumenya, muraza kugenda mudusigira ibitekerezo byanyaho hasi 5/5. Niba ruwa rero bigaragara ko yanditse muri agenda ye, nkuko namwe mubona kuri ano mafoto yakomeje kugenda asakara ku mbuga nkoranyambaga ndetse nanjye yaje kungeraho, biba ngombwa ko mita nyabagezaho kuri mwe rero mutagize amahirwe yo kuba mwabona ubu butumwa bukomeye cyane bwasizwe bwanditswe n'uyu Nsabigaba Jean Paul cyangwa se Dani, dore ko ari nako benshi bari bamuzi. Kuri page ya mbere yanditse agira ati: muraho mwese bashiki banjye, barumuna banjye ndetse n'abakuru banjye. Ibyo ni byo yanditse kuri page ya mbere. Hanyuma page ya kabiri muri agenda ye yanditse, ndahera ku mutwe w'amagambo, yatangiye agira ati: gusezera. Ndagusezeye muvandimwe Jire, twabanye twese tukabana mu rukundo ndetse tukabana no mu bibi. Gusabye imbabazi cyane ko ntagusezeye turi kumwe ngo byibura nkuhobere bwa nyuma. Urabizi ayo marangamutima nge nawe twayerekanye inshuro nyinshi. Umbabarire kandi ndakwinginze umbabarire. Imana ishimwe ko yampaye agakiza, ikama n'umunezero nta byishimo nicuza na bimwe ntabonye muri iyi si Imana itampaye. Mwana wa data uzambabarire, mumbabarire kubwo kuba ndi gusoma nabi, biraterwa n'uyu mukono ahanini ndetse no kuba hano mafoto atagaragara neza. Ariko akomeza agira ati: mwana wa data uzambwirire papa ko mukunda, uzambwirire abavandimwe bose ko mbakunda. Hanyuma akomeza kuri page ya gatatu, agira ati: Imana izakumere umugisha kubyo wankoreye, yaba ibyo wibuka ndetse n'ibyo utibuka, kandi uzankundire umwana wanjye nkuko ukunda umwana wawe. Ndetse ibi ngibi ari nabyo bikuraho rwa rujijo rwa benshi bakomeje kugenda bavuga ko yaba yari yahuye ahanini bitewe n'uko umugore we ngo yari yaratwise inda yundi. Ibi ngibi rero binakubiye muri no baruwa namwe ubwanyu mwibonera. Nk'uko ukunda umwana wawe, mwana twababaranye. Kugira byinshi ni ingenzi muri ino si, ariko kubigumana si bya bose. Wenda uno munsi ntacyo mfite, ariko ejo uzakigire. Muraze umugisha wanjye wose uzahirwe uzatunge. Ahangaha rero anahashyira icyitonderwa, agakomeza agira ati: uzansezerere soso, nibutsa ko uyu soso ni umudamu wa nyakwigendera Nsabigaba Jean Paul cyangwa se Dani. Uzamumbwirire ko namukundaga kandi namukundaga cyane, namukundaga kandi kurusha abandi bose. Nsize imodoka yanjye, nyisize nakoze mitasiyo, nayiguze n'uwitwa Abdul Karim. Uzarebe impa igipapuro kiri mu modoka, hanyuma uzahamagare nimero ziriho n'izuwo twaguze imodoka, hanyuma muzakore mitasiyo. Imodoka ndayiguhaye mwana wa data Jire. Nyakwigendera akomeza agira ati kuri page ya kane: nguhaye imodoka yanjye wowe Jire, ise wa se, nk'impano yo mu bukwe bwawe. Wowe na njebe cyangwa se niba ari njebe cyangwa njobe, ndabakunda. Muzagumane, muzatunganirwe, muzabane kugeza mushaje. Wowe Jire, nsize ideni kwa Celestine ringana n'amafaranga 87,000 by'amafaranga y'igihugu cy'u Rwanda, uzaryishyure. Nsize ideni rya Eric
naryo naryishyuye ni deni ringana n'ibihumbi 40 nkuko mubibona aho ngaho kuri no rupapuro yasize yiyandikiye. Nsize kandi deni rya Mucyo Michael naryo uzaryishyure. Ndabakunda mwese muryango wanjye ndetse n'inshuti zanjye zose aho muri hose ndabakunda. Muzagumane n'Imana izabampere umugisha ku byo mwankoreye byose. Ndetse nk'uko mubibona kuri no baruwa uri hantu hose uyu nsabigaba Jean Paul cyangwa Sedani yagiye ahasinya ubwo by'umwihariko rero kuba muzi kuri mwe mwese mwabanye n'uyu nguyu nsabigaba Jean Paul cyangwa Sedani kuri mwese mwakuranye nawe mwe mwese mwiganye nawe ngira ngo muribonera ko uyu mukono ni umukono wa nyakwigendera. Ndetse rero no kuri mwese mwari muzi uko asinya ngira ngo murabona ko uyu ari umukono we wanashyizwe kuri zino mapuro yasize yanditse. Ni byinshi rero mu by'ukuri twavuga kuri uyu nyakwigendera Dani. By'ukuri ni umusore wakundwaga na bose, ni umusore wabanaga neza, ni umusore wari ufite inshuti nyinshi, ni umusore wari uzwi na benshi hano ku isi, yaba hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hirya no hino hanze yarwo. Mwese rero ndahamya ko muri mu gahinda, muri mu marira, dukomeza rero kubihanganisha kandi tugira tuti Imana izamwakire kandi izamuhe iruhuko ridashira. Namwe ubwanyu rero murakomeza kugenda mudusigira ibitekerezo byiza byanyu aho hasi 5/5 mu kanya gato nibwo ngiye kugaruka noneho mugezaho ibijyanye na gahunda yo gusezera kuri nyakwigendera.